Ndabashimiye abadutumiye hano, ndetse ndabashimiye namwe mwese mwitabiriye uyu munsi. Ni igikorwa gisanzwe ariko gifite uburemere bwacyo twese tuzi. Ndabanza gushimira n'abashyitsi baturutse mu mahanga hirya no hino, ari abaturanyi, ari n'ahandi kure. Mwakoze kuza kubana natwe, kandi nzi ko benshi muri mwe musanzwe mubikora mutyo. Ngira ngo kandi byavuzwe mu byavuzwe mbere, hari umuntu ku giti cye, jye nawe, hari famire ziduha kubaho dukomokamo, cyangwa abandi bose bakomokaho. Hanyuma hari igihugu, it's the individual, it's the family, it's the nation. Byose bifitanye isano, kimwe gishyira ikindi. Iyo kimwe kitameze neza, ikindi ntikimera neza, ikindi ntikimera neza. Iyo tutameze neza nk'abantu ku giti cyacu, ntabwo imiryango yacu cyangwa iyo dukomokamo imera neza uko biba bikwiye. Iyo umuntu n'umuryango bitameze neza, sinumva ukuntu igihugu cyamera neza. Ibiri hagati aho byose rero ni ibi twahuriye aha, twigishijwe, ibyo twumvise byose biri hagati aho y'umuntu n'umuryango n'igihugu. Kwemera, kwizera, gushobora kumenya ikibi n'icyiza bishingiye aho, biri hagati aho ngaho kugira ngo umuntu, umuryango cyangwa se igihugu bimere neza. Wabinyura iruhande, wabyirengagiza, wakora ibyo ushaka ibyo ari byo byose, ariko ingaruka zabyo nazo zirahari, ziraboneka buri gihe. Niyo mpamvu rero umwanya nk'uyu tuwukoresheje gutekereza, gusubiza amaso inyuma, kwisuzuma, no kumenya ko turi ibiremwa muntu, ubwabyo bifite icyo bivuze. Niho bigarura ya mitekerereze yo kuvuga ngo ariko kiremwa muntu, uvuga ngo wararemwe. Ubwo rero hari ahandi ugomba kureba uko kuremwa ufite ibyo ugukesha, ariko Uko kuremwa bifite n'icyo bigusaba cyangwa bikubaza: kwibuka no gukora ubishingiyeho. N'iri iri huriro turimo, n'ibyo bitekerezo twagiye tubwirwa na benshi. Ibyo rero ndashaka kwihuta nkabigarura ku buzima bwa buri munsi. Hari wa muntu, hari wa muryango, hari na cya gihugu, bifite imiterere yabyo, bifite uko bibayeho, gushobora kuba kwiza cyangwa bikaba nabi. Dushaka ko byaba byiza rero. No muri ibyo, muri uko kugira uko ubayeho, uko uteye kwawe, k'umuryango, kw'igihugu, ibyo ni byo ugenda ushakisha uko byarushaho kumera neza. Ariko ntuzakore ikosa ngo wisangemo ko ukwiriye kuba undi utari wa wundi uri. Ukwiriye kuba uwo uri we, ukwiye kuba ukuri uko waremwe, uko waremwe. Iyo twavugaga ni ukwawe. Reba uko waguhindura ukakugira neza, ariko n'undi afite uko yaremwe. Wishaka kuba nka wa wundi. Hari ibyo wamwigiraho, hari ibyiza abantu bakora ukabona utari ko, ukagishima, ukaba utibiha ikintu, ariko ntushobora gutekereza kuba nka wa wundi wakoze ibyo ushima. Ahubwo umwigiraho ukarushaho kuba mwiza, muzima, uko umeze wowe ubwawe. Umuntu ni uko, umuryango ni uko, n'igihugu ni uko nguko. Iki gihugu cy'u Rwanda ntabwo wagihindura kuba ikindi gihugu icyo ari cyo cyose. Ntuzanabitekereze, kuko si bizima ubwabyo. Ni nayo mpamvu ngo nashyizeho indi ngofero. Uko duteye ku isi, ibihugu bito biri aho hagati, ibinini, ibikize, ibifite uko bimeze kose, bikomeye, bigeze bite, ntushobora gufata igihugu nk'u Rwanda ngo ugihindure uko ushaka, kuko si we wakiremye. Ntushobora kumfata ngo ungire uko ushaka, kuko ntabwo ari wowe wandemye. Intege nke rero akenshi aho zituruka ni bya bindi navugaga: kutemera ukuri, ukuri uko waremwe, ngo noneho ahubwo ugende uguteza imbere, ukugira neza, ugashaka inzira y'ubusamo, hakaza ukubeshya ati ukwiye kumera utya, akaba ari byo utangira guharanira. Ubwo. Kaba kabaye. Kandi twebwe nk'igihugu, uko kabaye turakuzi. Andi masomo waba ukeneye se ni ayahe? Usibye ibyo wabonye, ibyakubayeho n'ingaruka zabyo. Ntuzagire na rimwe, abana bacu, urubyiruko benshi bari hano, nabonye hari abavutse 95, ndabasabye n'abavutse mbere yanyu, aho mugenda hose ku isi hose, ibyo mubona, ibyo mushima, ntuzagire ubwo utekereza gushaka gusimbuka ukava ku cyo uri cyo ukaba ikindi wabonye ahandi. Ntabwo kiramba, ibyo ntabwo biramba. Ariko niyo byaramba ni nko kubaho utariho. Ibyo bishingira uko twemera no muri ibi by'imyemerere y'amadini. Ariko binashingira no ku muco. Umuco iyo wemera utemera bizima, iyo ufite umuco ugerageza guhindura uko wabonye ahandi, birasenya, ntabwo byubaka, ntabwo biramba. Ni ukubyirinda rero, kubyirinda tukareba uko twashakisha kugira ibyacu, igihe bitabaye byiza tukabihindura tukabigira byiza, ariko ari ibyo dushingiyeho by'icyo turi cyo. Ikintu cyaza kikubwira gushaka kureba ahandi, kugana ahandi hatari ahawe, ariko aho havamo amasomo menshi, aho handi hariyo byinshi byo kwiga, hariyo byinshi twahahayo, hari byinshi bishingira ku bumenyi, tukamenya uko tugira ibyacu neza. Ibyo tugomba kubyiga, ntabwo ukwiye kubitandukanya. Kuvuga ngo ntuzifuze kuba undi muntu ntabwo bivuze ko utamwigiraho, kuko abantu bose aho bava ku isi hose hari icyiza wabasangamo. Ni nk'uko n'abo bahandi hanze bakubona nk'umunyarwanda bakagira icyiza bagusangamo. Ni magirirane rero, abantu bagomba gushaka uko ibyo byose byahura, ari ibijyanye na faith, religion, beliefs zindi zitandukanye. Ibi byose ushakishamo ikintu kizima, ikintu kizima cyakubaka. Ni iki cyakubaka uko uri? Niyo abantu Julia tubwiye ko ni Julia yakuriye mu bukene. Cyangwa mu by'ukuri, cyangwa yavukiye mu bukene. Abenshi ntabwo twavukiye mu bukene, ariko twakuriye mu bukene. Hagati yanjye nawe niho dutandukaniye. Njye ntabwo navukiye mu bukene. Mvuka ndi umwana muto, ntabwo naburaraga, ntabwo nawe. Ariko nyuma yaho nkura, ubukene buraza pe. Ni transition yanjye yo kuvuka. Ntabwo navukiye mu bukene, ariko nkura nakuriye mu buhunzi. Ujya ku murongo gufata iposho, iposho murayizi, ufite akebo mu ntoki bakagushyiriramo ibyo byose ni struggles z'abantu banyuramo hirya no hino. Ariko ikindi kintu dukwiriye kugira muri twe, kandi dushingiye ku ibi byose twiga byo kwemera, ibyo ukwiye kugira resistance muri mwe, kwanga gushyirwa hasi. Niyo wanshyira hasi physically, my spirit will not go down. Ibyo nibyo byubaka abantu, nibyo byubaka imiryango, nibyo byubaka igihugu, nibyo byubaka ibihugu. Kwanga urancubya ute, wanyica, wandusha imbaraga, wanshyira hasi, ariko ntushobora kurusha imbaraga umutima wanjye. Iyo umeze utyo rero, n'izi nyigisho zindi zose, n'ibi byo kwemera n'ibiki, birafasha, birafasha, bituma wa mutima ukomera kurusha. Ndetse n'umubiri ugakomera, kubera ko icyangombwa kibitwara mu mutima. Ni ukuhora iteka rero abantu bashaka uko babihuza, kwemera gusanzwe, ubuzima busanzwe bw'izi struggles navugaga, birahura, birajyana. Ukamenya ko Imana yakuremye uko umeze, ndetse ukamenya ko yanaguhaye byinshi, igisigaye ari wowe kubireba, ukabibona, ukabimenya, ukabikoresha. Ntabwo Imana yajya ihora iza kukwibutsa, ntabwo Imana yajya ihora ikwibutsa. Mbese wibutse wagiye ku kazi, wagezeyo, wakoze ibiki, ibyo ubwo ni ibyawe. Wenda ukagira noneho munsi nk'uyu nguyu ugashimira. Gushimira ni ibikwiye kuba biguha imbaraga zo kongera kumara ikindi gihe ukora, utagombye guhora gushimira. Ni nko kwambaza, ni kwambaza Imana. Ugiye utambuka, uko ugiye gutera intambwe ukabanza ukambaza Imana. Imana yo yabiguhaye, ahubwo ikindi ugondozaho ni iki? Kora ibyo yakuremeye, ibyo yagushyizemo ugomba kuzuza, hanyuma usubize amaso inyuma uvuge uti: "Mana, warakoze ko wampaye kumera gutya." Ariko ngarutse kuri bya bindi byo kurera by'umuntu, by'umuryango, by'igihugu, buriya birimo uburere, turarerwa. Uko kurerwa kurimo kudashaka kuba ikindi kintu utari cyo, ahubwo ukwiye kunoza icyo uri cyo, ndetse na hano bavuze ibijyanye na resilience. Resilience yavuzwe ikwiye kuba mu bintu byose. Resilience ni ukubaka umuryango uri resilient, umuntu kwiyubaka, kugira resilience, n'igihugu kikavamo kikaba resilient. Uru Rwanda rwabaye resilient. Iyo rutaba resilient, ntabwo muba mwicaye hano, twese ntituba turi aha. Tuba turi ku muhanda dusabiriza cyangwa tutanariho, abacu bapfuye, abo baragiye, ariko twe tukiriho ntabwo baba barapfiriye ubusa. Keretse utari hahandi ukwiriye kuba uri. Individuals rero navuze, kagere ku muryango. Umuryango mufashe aba bana bacu mureba turera, ababyeyi bari hano, abantu bakuru, mushake umwanya, mufate umwanya murere abana banyu. Kandi abana ndavuga n'abafite imyaka 20 n'abafite imyaka, mubafashe. Hari ibishuko byinshi, hari ibibazo byinshi, hari uku gushaka kuba ikindi kintu utari cyo, birahari, birahari, birahari. Dukwiye gufasha abantu uriruka. Ariko ejo nasomaga ahantu, ni umuntu wenda ari na hano wari wanditse avuga ukuntu ibintu bibabaje mu gihe kimwe yatashye ubukwe bw'abana batoya bacu nk'aba batatu, amakwe atatu igihe kimwe, hatarashira umwaka abo bana bose bari batanye. Nabisomye ejo bundi, kandi ngira ngo ukuntu yabivuze, umuntu wabivugaga nibyo, ariko ubwo yavuze batatu, bashobora kuba bari na 30 ahubwo. Abana barashakanye, ababyeyi babo barabashyingiye, ndetse babafashije no barabubakiye, babahaye, basangiye ibyo bafite. Abantu babiri bananirwa kubana bate? Ari abantu benshi bashyize hamwe ukaba, ariko babiri, babiri. Bari erega abantu baranihanganirana. Icyaha umuntu aba yakoze, abantu babiri, umwe muri bo yaba yakoze gituma undi amubwira ati: "Sinkigushaka, mvira." Ni iki? Haba habaye iki? Eh? Ariko niba cyanabaye, kirashoboka ko cyaba gihari, ariko se abantu ntibarebana mu maso bakaganira, bakavuga ati: "Ibyo bintu ntukwiriye, ntuzasubire"? Ndetse n'ejo yasubira bakavuga ati: "Ariko ubushize twari kambwira ati: "Twari gutyo gutyo." Ariko se urava aho ujye he handi udasanga ibibazo nk'ibyo? Wenda kuri busange y'ibiri hanyuma ibibi kurusha aho ngaho, eh? Ariko well, that's the simple logic of it. Ariko behind it, tekereza ingaruka iyo bibaye ku couples ebyiri, eshatu, enye, eshanu, 10, zingahe mu gihe kimwe. Erega ubu igihugu cyarangiye, cyahaguye. Igihugu noneho avuga kirahagwa. Ariko ni ibintu, these are things that are manageable, ntabwo ari ibintu, eh? Hanyuma se ariko niba mwemera mwemera Imana, mwemera n'amasengesho, byo mwabisengeye da, eh? Mwakwicaye mukabisengera, mukabishakamo igisubizo, mukacyubaka, eh? Niba mutabeshye koko, niba ibyo mutwigisha, ibyo tuvuga, niba namwe mubyemera, cyangwa aho twagiye buri gitondo, buri mugoroba dukurikiye inyigisho, izo nyigisho zikuviramo iki udashobora gukoresha kugira ngo urenge uwo mujinya, iyo nabi, cyangwa kugirana nabi? Ni iki ubundi uvanayo iki niba udashobora kubikoresha kugira ngo so that you bring harmony in the family and in the end the nation needs to be in harmony? Ibyo rero bijyanye n'uburemere twikorera buri muntu, buri muntu wese. Every individual should find themselves carrying this burden, but which they should use to get good results. Niko ubundi. So, ibyo rero ni tubishyiramo imbaraga, igihugu cyacu Abanyarwanda, abaturarwanda, tukarangwa n'uwo mutima, ngira ngo igihugu cyakomeza gutera imbere mu nzira nziza, ndetse isomo. Twavanye mu mateka mabi, ntituripfushe ubusa ku buryo gusubira mu mateka mabi byashoboka kubera ko twarangaye cyangwa tutitaye kuri ibyo ngibyo twize. Ibyo rero ni nabyo no mu buyobozi bw'izindi nzego za politiki za leta. Uwo muco nawo niwo abantu bagerageza kugira ngo dushyire imbere politiki gusa yitwa politiki iri aho idafite compass iyiyobora, idafite ibingibi ishingiraho, values, fellowship, ntabwo twatera imbere neza uko bikwiye. Nagira ngo rero nanone mbashimire cyane kandi mbizeze ko hariho gufatanya na buri wese kugira ngo twiyubake, twubake imiryango yacu, twubake igihugu cyacu uko bishoboka. Hanyuma tujye twibuka nyine ko hari imico, hari kwemera, hari byadufasha muri iyo nzira. Musigarane amahoro y'Imana.